mwanya mwiza iduhaye kugira ngo twongere guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana. Bene data ni ubuntu bw'Imana kugira ngo uhagarare imbere y'ubwoko bwayo, ubumbura akanwa ugire icyo uvuga. Amen, amen. Kubwanjye uyu mwanya muha agaciro kuko ni umwanya udasanzwe. Ndashima Imana rero kandi ngashima abayobozi b'itorero babongeye kutwemerera guhagarara imbere yawe. Amen, amen. Ijambo ry'Imana nari nateguye neno la Mungu nilikuwa nimetayarisha, ntabwo ndi wabwira uyu munsi, haiko nje wenyewe nitahubiri siku ya leo. Nariteguye ejo ku mugoroba bambwira ngo ningire bwigishe, nilitayarisha jana magharibi wakati waliniambia ariko bigeze saa 9 z'ijoro, lakini saa ilifika saa 9 za usiku. Imana irambwira ngo mbwirize, Mungu akaniambia nihubiri kijyanye n'ubwoba. Imana irambwira ngo ntimutinye. Haleluya. Ntimutinye, Imana iri kumwe natwe. Amen, amen. Haleluya. Imana yongeye irambwira ngo Mungu akaniambia tena ngo twite ku byayo, aseme tu mu buryo bwose, tufanye vya Mungu mu njia zote, ngo bivuge cyane, ngo aseme biseme sana, mwite ku byayo mu buryo bwose, mufanye kazi ya Mungu mu njia zote, ngo izabatabara muri byose. Haleluya. Iyo phrase ndimo kuyimbuka neza ni kuko Imana yayimbwiye. Ni ile neno. Amen, amen. Ndio vile Mungu aliniambia. Haleluya. Amen. Rero Imana yavuze ngo ntimutinye. Mungu alisema msiogope, iko pamoja nasi. Muri iyi minsi hari ubwoba. Hizi siku kuna boga. Nagiye gushakisha ngo nshake igisobanuro cy'ubwoba ngo ni. Nilifanya research nikasema nitakuta. Ubwoba ni ibyiyumviro boga umuntu agira. Ni wakati mtu anajisikia yuko agiye kwinjira mu kaga, kwamba nataka ingia ndani ya makuba, wala mu mateso, wala mu bintu. Haleluya. Urebye koko mu by'ukuri muri iyi minsi, ukaona mwa hizi siku kugira ubwoba, uwa na boga ni ibintu ntabwo usa nkaho twemerewe kuko isi iragaragaza ibibazo byinshi. Ni vitu. Haleluya. Binaonesha kama dunia inaonesha kwa nini turimo kuvuga ngo essence yazamutse, ibiciro byazamutse na bei zimepanda. Ibyo ni ibintu bitera ubwoba, ni vitu binatisha, kandi tena ni tangiriro, ni mwanzo yo guhomba kw'abacuruzi bamwe. Ni mwanzo ya kupoteza ama kuhomba kwa wachuruzi bamwe. Ni tangiriro, ni mwanzo yo kubona inzara tukayibonesha amaso, ya kuona njaa. Haleluya. Ariko Imana iravuze ngo twere gutinya, uri kumwe natwe. Haleluya. Dufite ubwoba bw'inzara, dufite ubwoba bw'intambara, dufite ubwoba bw'ubukene, dufite ubwoba bw'urupfu, ariko Imana irambwira ngo lakini Mungu akaniambia we yanesheje urupfu ku musaraba. Aseme ameshinda. Haleluya. Twebwe abakristo ntabwo dutinya gupfa, hatuogopake kufa, ahubwo dutinya aho tuzajya ngo ni hehe. Tunapaka kwenye tutaenda sema ni wapi. Kuri twebwe abakristo, kwetu sisi wakristo, kufa ntabwo ari igihombo, kufa haiko kupoteza, ahubwo ni inyungu. Lakini ni kuko iwacu ntabwo ari hano muri iyi si, haiko hapa kwa dunia, iwacu kwetu ni mu ijuru. Haleluya. Turi hano tuko hapa mu buryo bwa transition, ni nk'ahantu turimo kunyuzwa gusa, ariko ntabwo ariho tuzasoreza ubuzima. Haleluya. Icyo kintu ngitekereje imbaraga zo gukomeza kwihangana. Haleluya. Kuko dufite ubwoba muri iyi minsi bene data. Sinye zigaragaza yuko alama zinaonesha kwamba tugiye kwinjira mu bikomeye. Tunataka ingia mu vitu vikubwa. Hari dini rikomeye ejo bundi. Kuna dini baravuze ngo mujye mwakira abatinganyi mubahesha umugisha na kugira ba lesbienne mubabariki ya kandi nibyo torero twari twizeye ritari rishyigikiye rirakomeye ku isi, ntabwo ryari bishyigikiye kandi ndio kanisa kubwa ku dunia. Amatorero yose burya niho dukomoka. Natwe twarigenderaga munsi. Tulikuwa na chini, lakini haleluya, tujye dusobanukirwa yuko tukwenaelewa kwamba umukuru w'itorero ninde? Ni Yesu Kristo. Mkuu wa kanisa ni ntukishingero abantu n'ubuyobozi bw'isi. Na uongozi. Haleluya.
Amen. Uzishinga ubuyobozi bw'Imana. Wishinge kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Haleluya. Amen. Hari igihe umuyobozi wawe yaza akakubwira ngo kora ibi ngibi, ariko nubona bidahamanya n'ijambo ry'Imana, ntukabikore. Haleluya. Amen. Ntukabikore. Usifanyake vya vile. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Buriya ubwoba boga ni ikintu gikomeye cyane, ikintu kubwa sana, kandi ubwoba na boga buragoye kugira ngo ubwirinde. Ni bigumu sana kusema ushiriki. Ushobora kuvuga ngo ndi umukristo, neza sema niko mukristo, ndasenga cyane, naomba sana, ariko igihe kiragera ukagira ubwoba. Lakini wakati inaweza fika, amen amen, igihe kiragera ugatinya, nawe ukiheba ugacika intege. Unaogopa. Wibuke mu gitabo cy'amaganya ya Yeremiya, nawe yageze igihe cyo kwiganyira. Haleluya. Ariko nubwo ducamo ubwoba no kwiheba, tuba tuzi yuko dufite Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yohana wa mbere, Yohana wa kwanza, igice cya 4 umurongo wa 4, sura 4 mstari wa 4. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bana bato, neno la Mungu nasema watoto wa Imana, mko wa Mungu, kandi babandi na wale mwarabanesheje, mumewashinda, kuko uri muri mwe yule mwenye kwa ndani aruta uri mu bisi. anashinda. Haleluya. Niyo mpamvu tudafite gutinya, ndio maana hatupaswi, niyo mpamvu tudafite ubwoba. ndio maana hatuna ibyo turimo kubona bituzengurutse, tuzi neza yuko uko byabera kose uri mu ruhande rwacu arakomeye kuruta ibyo bibazo. Haleluya. Ikitwica twebwe abakristo duha imbaraga cyane ibibazo kurusha gukemura ibyo bibazo. Haleluya. Amen. Buriya iyo umuntu yagize ubwoba, wakati mtu anajaa woga bw'uburwayi, boga ya magonjwa, aba yatangiye no gupfa. anakuwaka ni mwanzo. Amen amen. Buriya ntabwo ari indwara yica umuntu, magonjwa iko nje nyene, ahubwo ubwoba ufitiye iyo ndwara boga kuogopa ile nibwo bukwica. Amen amen. Amen. Umuntu iyo bamupimyemo kanseri, mtu wakati wanampima ndani kanseri, ahita agenda akaryama mu gitanda, kandi arimo kugenda neza, analala mu kitanda na aragenda akaryama, agatangira akananuka, anaanza gonda, yangwa igatangira igashinga imizi, ile magonjwa inaanza. Haleluya. Ariko twebwe tuzi neza yuko, lakini sio tunajua mzuri, nubwo duhura n'uburwayi, hata tukutane na magonjwa. Haleluya. Ubwo burwayi nubwo guhesha Imana icyubahiro, ntabwo ari ubwo kutwica. Haleluya. Niyo mpamvu tudatinya indwara, ndio maana tuogopake magonjwa. byanze bikunze turakira, bikatale bitike tunakira, byanze bikunze uburwayi ufite bugomba gukira, magonjwa inapaswa ufite kwizera. Haleluya. Amen. Binyibukije akana nimugoroba nasanze mama arimo gusengera. Nakumbuka katoto mama alikuwa anambia magharibi, kari kameze nabi, kalikuwa kanagonjwa, kari karimo kubabara ariko kakihangana, kalikuwa anaumia lakini kanashikaza, kakababara buri kanya kila saa, kanaumia kila saa. Ngeze mu rugo mbwira Imana, ndafika kunyumba nikambia Mungu, kari akana gatoya mbere yambwiye ko kababajwe igihe kirekire. Mama aliniambia bakajyana mu bitaro bavura uburwayi, balikawa na hospitali numva birambabaje, ariko ryamye mu nzozi, sana nililala mu ndoto, mbona umwuka w'urupfu kuri kariya kana, nikaona esprit de mort kwa ule mtoto. Hanyuma numva ijwi ribwiye ku mushumba ngo gafata ugashyire mu gituza, nikasikia sauti ikaambia mchungaji aseme kama tukatie mu kifua. Hanyuma mbona kabumbuye amaso karareba, nikaona karakifua macho. Haleluya. Shima Imana ubwo mwana. Haleluya. Kuri uwo mwana yarameze nabi, kwa kweli mtoto alikuwa mbaya. Imana ishimwe cyane. Imana yacu rero, Mungu wetu, Imana irakiza, Mungu mwenye anapenda, Imana irabohora, Mungu mwenye anapenda, Imana irahumanura, Mungu mwenye anapenda. Niyo mpamvu, ndio maana twayikurikiye, tulimufuata. Ntabwo yigeze itubeshya, Mungu akweli bizabikora ntibikore, asemi atatenda na hata. Haleluya. Ibyo yavuze no kubikora, yenyali sema na kutenda, anatenda. Twabonye ibimenyetso, tumeona alama, twabibonesheje amaso, tumeziona na macho yetu, twabonye Imana idukiza abanzi bacu, tuliona Mungu anatuponya maadui, twabonye Imana ituburanira, tuliona Mungu akituponya, twabonye Imana iturwanirira, tuliona Mungu akituponya, twabonye Imana iduha urubyaro, tuliona Mungu akitupa uzao. Haleluya. Amen. Mu buzima ntabwo uzabura ibicantege neza, maisha utakosaka vya kukuvunja moyo. Ndibuka igihe, nakumbuka wakati, nkunda kubivuga ariko mumbabarire, napendaka kubisema lakini byankoze ujya mbyibuka kenshi, Biblia nigusa na bikumbuka kama buriya mu buzima, mu maisha
duhura na Wapenina benshi, tunakutana na Wapenina wengi, tugahura na Wasanibalati benshi, tunakutana na Wasanibalati. Ariko nasanze abo bantu, lakini nimekuta wale watu, nasanze ari abantu beza, ni watu wazuri. Haleluya, amen. Uko batsa umuriro kuri wowe, hizi wanataka wanakuwashia moto, uko bakuvuga amagambo impande n'impande, sema maneno huko na huko, niko birushaho kukwegereza Imana, ndio binatumako na binakusukuma kwa Mungu, niko urushaho gushaka Imana, binatumako natafuta Mungu, ugahamagara ubwiza bwayo, unaita. Haleluya, amen. Baramutse baguhaye amahoro ntabwo wazongera gusenga, bakakupa amani hawezi, abarozi bataraye bacuragura iwawe, abarozi kama hawakuinde bagaruka gusenga, hawezi rudia. Haleluya, nasanze rero abo bantu ari abantu beza, nimekutana wale watu ni watu wazuri, kuko batwegereza Imana kandi bakatwegereza ubutsinzi. Haleluya, umuntu umwe yaraje arambwira ndimo gukora, mtu mmoja akiaka niambia niko natumika, ndimo gucuranga kuri piano, niko napiga nzenze, arandeba aranyitegereza, akaniona ukora urimo kubikora neza, akasema benyewe nafanya kwa nafanya kandi uri n'umusore mwiza, na uko kijana wa mzuri, ariko ikibazo ufite, lakini shida yenyewe uko nayo utabyara. Hauzalake. Haleluya, amen. Mwalimu Imana igumugisha, Mungu akubariki. Amen, amen, amen. Ninaanza kula matunda ya madhabahu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Imana ishimwe cyane, amen. Ibintu bizirigiye my friend, vitu vinakuyaka kwa wakati, ntugire ishyari, usikuwe na wewe. Amen, amen, Haleluya, amen. Uwo muntu rero, ule mtu yarambabaje, ariko ntabwo nigeze mwereka yuko mbabaye, lakini sikumuonesha kama nafasi, niliendelea kupiga nzeze, kuko bisanzwe, nikafanya kama vile kawaida, ariko narwanire kugira ngo ntahe mbaho ngaho, nilipiganaka kusema nirudie nitoke pale ngo njye kumurega ku Mana. Haleluya, amen. Buriya iyo uhuye na Penina, ukakutana na Penina, ntukarwane nawe cyangwa ngo uvugane nawe amagambo menshi, usipiganake naye wala kusema maneno mengi, ujye umutega nimugoroba, ukwe na mchunga magharibi, ujye kumurega ku Mana, wende mustaki mbele. Haleluya, amen. Iyo urwanye nawe cyangwa ugatukana nawe ugashwana nawe, ugasubizanya nawe amagambo menshi, maneno ya mingi, ujye umenya ko watsinzwe. ukwe najua kama umeshindwa. Imana rero yaramfashije muri icyo gihe, Mungu akanisaidia kwa hiyo wakati, sinagiraga n'amahane, na nilikuwa mtu wa hasira sana, ariko sinzi umwuka wanje mo ndihanga, lakini sijue esprit lilokia ndani nikavumilia, nikaenda ambia Mungu. Uwo munsi nanone, ile siku tena, ndakeka ni muri cyo cyumweru, ilikuwa tu mwile wiki, madamu nawe atambuka mu isoko, mke wangu akapita kusoko, yumva hari abagore kabisa babandi badanje, akasikia kuna banamuke, murabazi b'igisenyi, unabashwa wale wanamuke b'igisenyi bakusoko, noneho barimo kukunegura, sababu nakuteta, ntabwo bashirijwe hasi, wao bashushake sauti, barakunegura kugira ngo ubyumve, bikuri giye bikukorogoshe. Haleluya, ngo baramubwira ngo dore kari akagore, ntabwo bamubwiye ahubwo baravuganye ngo dore kari akagore, impamvu katabyara, kaguye imyenda inshuro nyinshi, none murabaranyereye. Haleluya, urumva ijambo rikomeretse umutima, unasikia neno ya kukupasa, nawe uwo munsi yatashe kurira, ile siku akarudie kona lia, ntabwo yategereje ngo bwire, yeye hakuchunga bwire, Yesu ataha mu rugo ajya kuryama, alitaka narudia kaenda naye. Haleluya, amen. Uriya tujye twirinda gukomeretsa abagenzi, tukwe tunashilinda kukwaza wenzetu, nawe icyiza yakoze, naye kizuri kenyani ntabwo yagiye gutongana nabo mu isoko, hakwenda chambana nabo kusoko. Haleluya, amen. Imana nawe yaramukomeje, naye Mungu alimutia. hanyuma icyo twavuze ni kiri, twafashe umwanzuro, tulikakamata decision, tukasema acha tutafute Mungu, guseba kurahagije, twarasebye bihagije, tushakaonelelewa, dusigaje gushaka Imana, tunabakia kutafuta Mungu, tuza kumushumba, tukakuya mbele ya mchungaji, umwanya wo gusenga, tukajya tujya ku misozi. Haleluya, haleluya, amen. Umushumba arabiza, abadayimoni baravuze, anajua mapepo zikasema wakakagore nikazabyara, aseme aka kanamke akatazala, twebwe tukavuga ngo azabyara mu izina rya Yesu. Unasema tazama, haleluya, haleluya, amen. Dutegeka abadayimoni kandi barumva, tukamuru mapepo na pepo, hanyuma tugiye kubyara, Imana ila multiplier, tulienda sana kuba. Haleluya, Mungu akamultiplier. niyo mpamvu babwira ngo
Imana yacu ndio maana nimewambia Mungu iravuga kandi igakora. Anaahidi yake na anatimiza. Ntukite ku by'abanzi bawe bavuga. Usijali vyenye maadui banavuga. Ntukite ku by'abadayimoni bavuga. Usijali vyenye mapepo batasema. Iyo tuza kumvira ijwi ry'abadayimoni, tungesikia sauti ya mapepo, ntabwo twari kubyaha, hatungezalaka. Ariko twaravuze ngo turavuguruza, lakini tukasema aseme, kuko dufite imbaraga zo kuvuguruza, dufite ubutware bwo gusenya. Haleluya! Tuvuguruza Satani, tukageuza maneno ya Shetani, Imana dukorera ibitangaza. Kisha Mungu akatutendea. Amen, amen. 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 Haleluya. Amen. Buriya ubwoba ni ikintu cya mbere. Boga ni kitu kya kwanza gituma dutsindwa, kinatumaka tunashindwa. Wibuke Daniel mu rwobo rw'intare. Kumbuka Daniel mushimula. Bari bazi yuko birangiye, balikuwa najua bimeisha, bari bazi yuko ari wo munsi wa nyuma, ndio siku yake ya maisha. Haleluya. Amen. Ariko we kuko yari yiringiye Imana, lakini je alikuwa anatumainia, ntabwo yigeze agira ubwoba bw'intare. Hakuogopa simba. Burajya ntangazwa n'abakristo, nashangalaka kwa wakristo, cyane cyane bari yabuzura umwuka wera. Sana sana wale wanajazwa. Ntabwo tujya twimenya, hatujijuwake. Ntabwo intare ishobora kukurya wuzuye umwuka wera. Simba hayezi kuruma na Haleluya. Ntabwo bishoboka, haiwezekane. Ntabwo uburwayi bushobora kukwica, magonjwa hayezi wuzuye umwuka wera. Ntabwo bishoboka, haiwezekane. Haleluya. Amen. Impamvu kinatumaka bagutera indwara zikakwica, banakutumiaka magonjwa na nuko utaruzura umwuka wera. nishuha uyajaro mta. Amen, amen. Haleluya. Ndakwifuriza kuzura umwuka wera mwene data. Nibwo uzanesha ibigeragezo byinshi, nibwo ibiza byose, nibwo intambara zose uzazitambukaho. Haleluya. Uzaca mu bikomeye kubera ko wuzuye imbaraga z'Imana. Haleluya. Imana iguhe Mungu akubariki. Amen, amen. Amen. Daniel mu rwobo rw'intare. Daniel mushimu ya intare zagiye gushiduka, simba zilishituka, zisanga umuntu urenze intare yinjiye, ikakuta mtu mwenye anapita. Haleluya. Iyo wambaye imbaraga z'Imana, wakati unavala nguvu za Mungu, aho ukandagiye hose urayobora, kwenye nafinyaka kote unaongoza, urategeka. Ntukagere mu kazi utangiye kuvuga ngo batangiye kundeba nabi. No, ujye utangira ufata ubwo butaka, iyo biro uyifate. Haleluya. Daniel ageze mu rwobo rw'intare, afata iyo tere. Haleluya. Afata icyo kibuga, intare ziravuga ati uzi ko haje bosi w'intare ahubwo. Umekuya simba la kabisa. Yabona ibishushanyo ukuntu zari zicaye iruhande rwe kabisa, zimugaragiye. Haleluya. Nawe mu kazi kawe batangire bakugaragire. Haleluya. Utangire ubone promotion mu muryango wawe, aho batakumvaga wongera babone uri intare. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iki cy'abakristo nuko tutimenya. Kenya kinawaka abakristo nisho tujijua. Ntabwo tujya twimenya my friend. Atujijwake wandugu. Naganiye n'umugabo w'umudokiteri ukomeye. Niliongea na papa mwa ni daktari. Ni inshuti yanjye. Rafiki yangu. Twabanye igihe kirekire, ni n'uwo mu muryango wacu. Tuliishi naye na ni wa familia. Afite PhD. Cyangwa doktora. Ni musomi mu bijyanye na ekonomi. Ni musomi kandi yize hanze. Na alijifunzia nje. Umunsi umwe turaganira. Wakati mmoja tukaongea. Twahuye mfite Bibiliya, tulikutana niko na Biblia, yari yicaye ahantu ku kabari, arampamagara tukicara tukaongea. Amen, amen. Amen. Haleluya. Amen. Arambwira ibyo bintu mubamo kabisa. Akaniambia bibi unakuwa nkawe muzima ntaso, mtu sawe hauna kugenda na Biblia ntaso. Haleluya. Muri iyi si hapa mdunia bajya babona turi abasazi, wanaonaka tuko wenda wazimu, ariko ikibazo lakini tatizo uko twanze gusara. Nisho tumekata. Haleluya. Nibabona uri umusazi, nibavuga ngo warasazi, bakasema ko mwenda wazimu, tangira uwo mwanya ubereka yuko kuri umusazi. Haleluya. Nabuze Biblia nini? Nilichakosa Biblia kabambi. Nabuze akani gatoya. Hii Biblia ni ya kidogo. Zaoni Biblia kinini na za kimeza. Mwenye atapataka Biblia. Banumva na imanukana mu mugi. Nasikia. Haleluya. Yaba kuwa mbere, yaba kuwa kabiri. Apana kutwara Biblia ku cyumweru. Apana kubeba Biblia. Banumva na imanukana icyo gihe cyose. Nasikia kanishuke. Babone ko twasaze by'ukuri. Haleluya. Amen. Umunsi umwe bazabona ibitangaza birimo gukorera. Siku moja bataona mtu bazavuga ati ndio wakati wa yabe bagiyemo nibizi. Vile wenyewe wako ndani. Haleluya. Amen. Uwo muntu arambwira ngo ule mtu akaniambia
ibi bintu murimo Imana d'abord ntabwo ibaho. Ibi bintu yuko ndani Mungu hakuwake. Aravuga ati umuntu yakomotse ku nguge. Mtu alitokea. Ibyo abahanga barabigaragaje. Bile watu wasome balibionesha. Amen amen. Amen. Numva shatse kumwumvenka. Nataka niambia anyereka n'amapreve cyangwa ibimenyetso bigaragaza. Akaonyesha na alama. Ariko ndamubwira ngo. Lakini nikamwambia mwebwe nyie mukomoka ku nguge. Ibyo nibyo. Mwebwe wari kumbwira ngo akomoka ku nguge. Nyie mwebwe mwemere ko mukomoka ku nguge. Munatokea inguge niyo koko yababyaye. Haleluya. Amen. Ariko twebwe lakini si uwatubyaye yule alituzana ni Imana yo mu ijuru. Ni Mungu wa ijambo ry'Imana riravuga ngo niko namubwiye jambo nilimwambia ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi no kuba abana b'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndamubwira nikamwambia tiwe rero ukomoka ku nguge. Wewe inawezekana unatokea kule. Ndamubwira ati n'ikimenyimenyi na alama harimo n'abandi bantu nka batatu. Ulikuwa na watu sabile. Ndabwira duhagarare ngewe n'uyu mugabo hariya. Tusimame na upapa pale. Mutubwire umuntu ukomoka ku nguge. Mutuambie mwenyana n'ukomoka ku Mana. Na mwenyana atokea. Cyo nari nambaye neza. Nilikuwa napana mzuri. Ariko we nabonaga yabaye akazizi. Yeye nilikuwa naona shalewa. Akazizi muzi cyari cyo. Unajua na akantu kameze nk'umubu. Nikakitu kekako saa mustike kajya hejuru y'inzoga zidapfundikira. Kanasimama kana umuntu ukunda inzoga rero cyane mwenye anapendaka pombe sana twajyaga tumwita ngo nakazizi. Tunamwambia yuko sana kuko inzoga zabaga zimuhumurisha niho yahitaga ajya. Haleluya. Ndamubwira ati wowe wabaye akazizi. Nikamwambia ushakuwa sapeleka kidogo. Mwene data waramurebaga umuntu w'umudokiteri wize hanze. Ulikuwa unaona ule daktari yarananutse yarakoba. Unaona shaka gonda shaka zeeka nta kigenda. Hakuna. Ndamubwira rero ikimenyimenyi cyo gukomoka kuri so na alama ya kuonesha kama unatokea kwa baba yako kwa baba yako unafanana tu. Ikindi yari arimo kumwitabi. Kingine alikuwa anavuga. Ndamubwira wowe muri doktora yawize yuko itabi ryangiza wize yuko inzoga zangiza umubiri inaribisha ariko dore nizo zikwisha. Lakini ona pombe zinakuua. Umba yarandebye yubika amaso akaniona kashusha. Haleluya. Ndavuga mu izina rya Yesu ndaguhamije. Nikasema kwa jina la Haleluya. Haleluya. Amen. Nikanze babwiye. Acha nibambie. Ntabwo bisaba amashuri menshi. Hayombe masomo mengi. Muri business y'Imana. Muri kazi ya Mungu. Ntukiyemere ngo warize. Usishitikaje sema umesoma. Umuntu wuzuye umwuka wera. Mwenye na chapa aruta abantu bizi igihumbi. Haleluya. Haleluya. Amen. Impamvu isi irimo kugana habi. Kiko kinatuma dunia nenda pabaya. Kandi yowe n'abantu bizi. Inaongozwa na watu na iliongozwa na basomi. Nuko habuzemo n'umwe wuzuye umwuka wera. Nishuku nakosa hata mtu mwenye anataka. Watu ubwo buyobozi mukareba w'isi iri bugana. Wakutupatia. Haleluya. Kandi nibyo tujya dusaba. Dukeneye abayobozi bakishijwe. Bazi Imana. Bazi gupfukamira Imana batinya Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Amen amen. Amen. Nibutse umugabo witwa Gehazi. Ninakumbuka mwanaume Gehazi. Yakoreraga umugabo bita Elisa. Alikuwa anatumikia Elisa. Alikuwa mtumishi wa Elisa. Igitondo kimwe asubuhi moja arabyuka arebye hanze. Akaamka wakati aliona nje. Abona ingabo zirabagusa. Akaona jeshi wanakuja zigenda ijoro ryose. Walidana wako natembea usiku. Sigotu umugi. Ikazunguka. Haleluya. Hanyuma uwo mugaragu abyutse ari mu kazi gasanzwe. Ule mtumishi sasa alikuwa mkazi. Arebye ku misozi abona ingabo zirahagaze. Aliona akaona jeshi wanawazunguka. Agaruka mu nzu yiruka. Akarudia mu nyumba akikimbia. Abyutsa Elisa. Akalamusha Elisa. Haleluya. Amen. Aramubwira ati twatewe byana. Akamwambia tumeshambuliwa. Dusenga amasengesho ya nyuma. Tuombe maombi ya mwisho vitu vinaisha. Haleluya. Amen. Mbona abantu buzuye umwuka w'Imana. Watu wanajaa mtakatifu. Baba babibonye kare. Banakuwa bameona zamani. Amakuru baba bayafite. Habari banakuwa kama. Haleluya. Haleluya. Amakuru baba bayafite. Banakuwa kama kuna habari. Haleluya. Amen. Uzikeno nkundira iyi igirize yacu. Unajua kile kinatumaka mnapenda kanisa. Nuko tujye tumenya amakuru mbere y'iki. Nisho tunajua habari mbere. Hanyuma tukitegura. Kisha tunajua. Amen amen. Amen. Yasanze Elisa yiteguye. Akakuta Elisa iko tayari. Aramubwira ati humura. Akamwambia usiogope.
arangije aramusengera abwira Imana ngo Mana fungura kanya gato Mungu fungua kadogo macho yake ahweze macho yake ione. Haleluya. Nawe umunsi Imana ifungura amaso yawe ahweze. Haleluya. Amaso yawe arebe gutabarwa kwawe. Haleluya. Maze Gehazi asohotse kisha Gehazi sali agiye kubona izo ngabo saliona kaona ile jeshi zari zibateye zilikuwa na mashambulio nabo abone zigoswe n'abandi akaona kuna nyingine jeshi bakomeye izindi ngabo zikomeye ziturutse mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Hari ingabo zikugose kuna jeshi ambazo nuko utarabona amaso nijo yapata yasanze Elisa yiteguye akakuta Elisa iko tayari aramubwira ati humura akamwambia usiogope arangije aramusengera abwira Imana ngo Mana fungura kanya gato Mungu fungua kadogo macho yake ahweze macho yake ione. Haleluya. Nawe umunsi Imana ifungura amaso yawe ahweze. Haleluya. Amaso yawe arebe gutabarwa kwawe. Haleluya. Maze Gehazi asohotse kisha Gehazi sali agiye kubona izo ngabo saliona kaona ile jeshi zari zibateye zilikuwa na mashambulio nabo abone zigoswe n'abandi akaona kuna nyingine jeshi bakomeye izindi ngabo zikomeye ziturutse mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Hari ingabo zikugose kuna jeshi ambazo nuko utarabona amaso nijo yapata macho. Haleluya. Nuko utarahumuka ngo urebe ugutabarwa kwawe. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Impamvu rarudasinziriye kinatumako nalala usinzire impamvu imbeba inyura mu nzu kinatumaka panya na ugahahamuka unashituka nuko utazi imbaraga zikugose. nijo haujue jeshi Amen. Maze kwiga mimi nimeshajifunza kandi nize byinshi na nishajifunza vya mingi ntacyakunyeganyeza hakuna kinaweza kutikisa ufite Imana na uko na Mungu ntawagushobora hakuna mwenye anaweza kuweza utabizi nishuha ujue ni mpamvu uri guhumeka uyu munsi nateke kunatuma unapumua leo ugeze hano ugasenga nishura kuyaka hapo naomba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Twahuye n'intambara nyinshi sisi tulikutana na vita nyingi zikuteye ubwoba my friend vita za kutisha. Umunsi umwe nigeze kuryama ku musego wakati mwani nilala ku musego njyamye scorpio cyangwa se kagasimba kagira amaguru menshi nikaona kari iyo kakuriye ntabwo ugigomborwa urapfa wakati kana kuluma bakugomborwa musego wanjye alikuwa kumusego nakorerejwe n'abarozi balikuwa wamekatuma balozi ariko isaha yo gusenga igeze lakini wakati ya maombi selifika telefone isonye numva kaguye hasi telefone kasonera kasikia kari ku musego wanjye kalikuwa kumusego. Haleluya. Amen. Yataba yamani tugose haingekuwa ile nguvu yenyewe natuzunguka banarapfuye ingekuwa ni Amen. Amen. Hari byinshi Imana yakoze kuna vya mingi Mungu alifanya. Madama arabizi ni byinshi. Mke wangu anajua vya mingi. Wajya ko ukabona mu gipangu bajugunye ikiyo unaona saa vile mpango wametupia mokitu wajya ko ukabona bajugunye mwinuma unaona walitupia balozi ntago bajya baryama balozi abalala. Amen. Nawe ntukaryame nawe sila ikibazo cyawe bajya bakurarira nawe ukaryama banakulaliaka kisha naona na bose nibo bashinzwe kukurinda jabe bana hamagara uburinzi bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Ntabwo dukwiriye kugira ubwoba hatupashe kuwa watu maboga umva shetani iyo ufite ubwoba aranezerwa shetani wakati uko na boga na furaha ni hajya gufatira pale jana kukamata kandi yagufashe na akakukamata satani yagufashe shetani akakukamata akajya arekura hakuachilia. Amen. Haleluya. Rero urakwiriye kugira ngo ni sharti kugira ngo wikure mu bwoba ni sharti kwa na jogana. Amen. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo neno la Mungu linaniambia ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba hatukupewa roho wa boga ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga tumepewa roho wa nguvu. Haleluya. Buriya imbaraga nguvu dukura ku Mana zetunatoshaka kwa Mungu nizo ziturinze zote zinatulinda kandi nizo zitumara ubwoba. Haleluya. Ikindi kitumara ubwoba urukundo rwa bagenzi bacu ni upendo wa wenzetu. Haleluya. Amen. Buriya ari igihe utinya umwanzi wawe kuna wakati unaogopa adui yako uwo mwagiranye ibibazo mulipata na heshima ubwo tubona azangirira nabi unasema mtu atanifanyia mubaya uzafate
umunsi umwe kamutaka siku moja umusengere umuombee ugeti Imana useme Mungu umubabarire kuko atazi icyo akora umsamehe juu ajue venye yuko nafanya uvuguti Imana useme Mungu umubabarire kandi umugisha wawe umsamehe na umbariki kuko ijambo ryawe rimbwira ngo kama vile neno lako linasema dukunda abanzi bacu tupende maadui amen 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 icyo gihe wamurangije ile wakati unakuwa ngabo wari ufite ile boga yote inaishaka none ushobora no gutera intambwe ukajya no kumusabira unaweza piga na hatua unaenda wamumara wo kukugirira nabi ule mwenye kufanyizia mabaya ntabwo wakikugiriye nabi akufanyizia haleluya amen kugira ngo uneshe ubwoba rero usema ushinde harimo no kugira urukundo ni kukuwa na upendo ukunde mugenzi wawe nk'uko upende mwenzako kama vile unashindwa amen amen haleluya amen akizagutera ubwo ufite hakuna kitakutisha tureke urukundo ruyobore tuache upendo uiongoze impamvu turyana buri munsi kinatumaka tukulane kila siku kuko nta rukundo dufite nishuha tuna upendo mwitorero niho twaje gushaka urukundo mukanisa cyo tunakia tafuta upendo ariko twasanze lakini tumekutana ariko rekubi ni haleluya amen haleluya amen birakwiriye ko tugira urukundo bene data tuba twaje mwitorero tubona kwaka tunakia mukanisa kugira ngo dukire ibikomere kusema tupone vidogo twahuriye nabyo mwisi Kenya tumekutania nabyo mu dunia twagera no tugahura n'Imana tunafika hapa tunakutana na chuo amen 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 haleluya amen impamvu tujya dusenga ni dusubizwe kile kinatumaka tunaomba tutashinda kuko hari ibyo tuba tubitse mu mitima nishuku kwa bia tunapaka tunaweka mu roho zetu ndakwingize kugira ngo utere intambwe na kusema upige hatua ushake kugira kubana neza na mugenzi wawe utafute kuishi mzuri na mwenzako kuko nta mwenda ufitiye mugenzi wawe hauna deni ya mwenzako utari urukundo deni ni amen amen ubwoba kile kinatumaka tushinde boga ni ukwirinda ni kujilinda mu cyongereza bavuga self control kujilinda wewe mwenyewe kwirinda wowe cyawe kujilinda wewe mwenyewe bihwanye no kukiranukira Imana no kwimenya kurinda ubuzima bwawe kulinda maisha yako ukarinda ururimi rwawe unalinda ulimi yako haleluya amen ukarinda gukomeretsa abagenzi bawe unalinda kukwaza wenzako ukabana n'abandi bose amahoro unaishi na watu wote amani amen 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 ibyo bizakumara ubwoba ile itakumaliza bonga ariko mwari muzi yuko lakini mlikuwa najua kwamba ahantu dukura imigisha kwa tunatoshaka baraka ari muri twebwe ni katikati yetu iyo ufite abanzi benshi wakati uko na badui bengi umenya ko n'imigisha yawe ari mike wanajua kama na baraka zako uko umugisha wanjye juu baraka yangu unyura muri wowe inapitianga kwa umunsi uzaba umwanzi wanjye rero wakati utakuwa adui yangu ni hahandi umuntu aza akavuga ati ari buraya akavuga ati nshakira umukobwa uko mwenyewe atakuwa kiko buraya anasema nitafutie vile ndumva nshaka kurongora nataka niowe hani buraya biragoye kubona umugeni hapa buraya ni vigumu kupata mwanamke kandi niko kuri na njoo haleluya amen agaca kuri wowe anapitia kwako akavuga ati se mugenzi wanjye Janine anasema ujye ubona zangu Janine unamwona kaya ugahita uvuga ati ririya shano unasema ule shindikana hawezi muweza uriya ni indaya ule ni baraka ntabwo mwashoboka hawezi muweza haleluya amen haleluya amen ugatanga raporo mbi kuri mugenzi unaanza wawe pana raporo ya mubaya kwa mwenzako ukamubuza umugisha kubera ikibazo mufite unamkosesha baraka tujya tubura imigisha yacu tunakosaka baraka zetu kubera yuko tutabanye neza n'abandi juu hatuishi mzuri haleluya amen twige kwirinda tujifunze kujilinda turinde ubuzima bwacu turinde iminwa yacu tulinde maisha yetu tulinde na vinywa vyetu niko tuzanesha ndio tutashinda hatukupewa roho wa boga ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga tumepewa roho wa nguvu twahawe umwuka w'urukundo tumepewa roho wa upendo twahawe umwuka wo kwirinda tumepewa roho wa kujilinda haleluya amen Imana ibahe umugisha rero Mungu awabariki twirinde ubwoba muri twebwe tujilinde boga katika tumenye uri mu ruhande rwacu ninde tujue mwenyewe kwa upande wetu ni nani haleluya amen mu ruhande rwacu upande wetu hari nyiringabo ni Kristo Yesu ni Kristo kandi ntiyigeze atsindwa na hakuwahi kushindwa ntabwo yigeze aneshwa hakuwahi kushindwa natwe turi abatsinzi muri Kristo Yesu haleluya haleluya niyo mpamvu ndio maana uko bizamera kose bigizi vitakuwa yote ntidufite gutinya hatupashwe kuogopa Imana irakubwira ngo Mungu anakuambia nzakujya imbere nitakwenda mbele ahataringaniye maringanize haleluya Imana ije kuringaniza Mungu anakiatengeneza ahuca mu izina rya Yesu ntugire ubwoba usiogope Imana iri kumwe nawe Mungu yuko pamoja na wewe irakubwira ngo Mungu anakuambia ntutinye ndi kumwe nawe usiogope niko pamoja ntukihebe kuko
ndi Imana yawe, usiende bali niko Mungu wako, ngo nzajya ngukomeza nitakuwa nakutia nguvu kandi nzajya ngutabara. Haleluya, amen. ntugire ubwoba mwene, usiogope ndugu, Imana iri kumwe nawe, Mungu yuko pamoja na wewe. Imana ibahe umugisha. Mungu wabariki.